Murakoze. Icya kabiri nicyo nari nkomojeho. Tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona uwitwa Ishimwe Odile witabye Imana, aguye mu bitaro bya CHUK. Ni urupfu rutavuzweho rumwe. Twanabonye n'amashusho ya bamwe bo mu muryango we bavuga ibintu binyuranye. Donc ni urupfu rutavuzweho rumwe. Ntekereza ko ari nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mushobora kuba mwararukozeho iperereza. Se ryaba ryarabayeho? Ryageze ku ki? Murakoze. Urakoze cyane. Wenda mbere y'uko tugera ku rupfu, reka tubanze tujye ku ikibazo cyatangiye. Ubundi uyu tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu, RIB ya Nyarugenge yakiriye ikirego. Ikirego giturutse kuri uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 29, yaregaga umuforomo ko hari ibikorwa amukorera bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. So, iperereza ryarakozwe, uwo muforomo arafatwa, arafungwa, ndetse dosiye irakorwa, ijya mu bushinjacyaha, ubushinjacyaha nabwo buyiregera urukiko. Ni tariki 19 z'ukwa gatatu. Hanyuma tariki 16 z'ukwa kane, Mata, uyu mwana w'umukobwa Odile yitabye Imana azize uburwayi yari amazemo igihe, kuko yari arwariye muri ICU, hahandi bita ku ndembe. Urumva ICU, umuntu aba ageze muri critical condition, aba ageze mu bihe biremereye. Aho rero yaje gupfa bishingiye kuri iyo ndwara yari arwaye ifitanye isano no guhumeka. Ntabwo wenda turi bujye muri détails ku impamvu z'ubuzima bwite bw'umuntu. Hanyuma nyuma y'urupfu, umuryango we hari ibyo waje kuvuga ko utishimiye. Bimwe babicisha ku mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu rero hari iperereza riri gukorwa kuri ibyo birego umuryango we wagiye utanga, bavuga ibitaragenze neza mu bitaro aho yavurirwaga n'ibindi byose bumva bo batishimiye. Ubu nibyo biri gukorwaho iperereza. Tukaba dusaba niba hari n'undi nawe waba ufite amakuru kuri ibyo ngibyo, yakwegera urwego rw'ubugenzacyaha akayatanga, kugira ngo ukuri kugaragare kuri ibyo ngibyo. Ngira ngo nicyo twavuga gusa. Ikindi twasaba, iyo ibintu byaje gutyo, byikubise mu itangazamakuru gutyo, ngira ngo statement igomba kwizerwa ni iy'ubugenzacyaha. Ibyo birakorwaho, biri gukorwaho iperereza. Dusabe n'abantu ko bataza kuyobya iperereza, kuriyobya, cyangwa ufite amakuru yatanga, ariko kugenda kwa kundi mukoresheje ya terme ngo umuntu yitereka akavuga speculation y'ibyo ngo yumvise, nawe agashyiramo umunyu bitewe n'amarangamutima, rwose tubigabanye. Statement y'ukuri ni iyi ngiyi: biri gukorwaho iperereza. Ibirego bariya umuryango wa Odile uri kuvuga biri gukorwaho iperereza kugira ngo ukuri kwabyo kugaragare, kumenyekane. Kandi icyo twabibutsa, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Dr. Wa muforomo muri mwafashe akanafungwa, bya byaha bikoraga Odile arwaye cyangwa yari atarajya kwa muganga? Donc waduhaye details kuri icyo cyaha. Yari ari kwa muganga. Urumva umuforomo umwe ari muri ICU, undi ari kwa muganga. Wenda sinjya kuvuga ibyo umuforomo yireguye, kuko ibyo ni iby'urukiko. Urukiko nirwo ruzanzura, ariko ni ibyaha byakozwe ubwo Odile yari arwaye, bivugwa, bikekwa ko byakozwe, ni ibyaha bikekwa ko byakozwe igihe Odile yari arwaye, ari mu bitaro muri ICU, hamwe bita ku ndembe. Murakoze, Dr. Ngeni Ruti wa The Future TV. Tukiri ku bibazo bijyanye n'imbuga nkoranyambaga, muri iyi minsi 2 ishize twabonye ibiganiro kuri YouTube by'umugabo wahoze ari umunyamakuru witwa Sibomana Atanazi. Ni ibiganiro twabonye byiganjemo. amagambo asa n'atera ubwoba abatanga ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse hagaragaramo no kugoragoza izina rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nifuzaga kumenya niba ibyo bintu mwarabibonye se. Ese niba mwarabibonye, mubivugaho iki nka RIB? Urakoze cyane, Ruti. Ndagusubiza mu ijambo rimwe. Burya ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Ngira ngo ubwo urumva icyo nsobanuye. Niba mwarabibonye, ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Urakoze, ibindi nta kindi narenzaho. Twanzure? Nanyuzwe, nanyuzwe. So, mwakoze cyane rero. Ubwo nawe ubutaha, ngira ngo icyo nabasaba, mwe muretse bahise bafunga, kandi naho harimo ubutumwa we. Icyo nabasaba, ubu butumwa urumva buba buri mu ngingo zitandukanye. Ingingo nyamukuru n'ubundi ndabasabye ko ijya ikomeza ibe nyamukuru, ibindi bize ari nk'inyongera ku makuru Abanyarwanda ku kuri Abanyarwanda bakeneye kumenya. Ariko ndabasabye ko ubutumwa nyamukuru bube nyamukuru, ntimuhere kuri ibi bya nyuma. Hari ikintu usanga mwahereye ku bya nyuma kandi ibya mbere ari byo principal. Kugira ngo buriya abantu bababariye muri kiriya muri biriya bintu byiswe kinowa ni benshi. Turashaka ko ntawe uzongera kugwa muri uriya mutego rwose, bose babimenye, ubutumwa babumenye, nta muntu ugomba kuza, kuko niko tubica. Iby'iminara twarabivuze, abantu babivamo. Ubu abantu bavuye muri ibi bindi byo bya piramide, ubu bariga amayeri mashya, ubu bari bujye kwiga amayeri mashya. Ariko uko yaza kose, amayeri uko yaza kose, bajye bibuka ubu butumwa twatanze, ko bagenda biyuburura bazana andi mayeri y'ikintu kitazwi. Mbere bari barihise abantu bo mu Rwanda, ubu batangiye kwita abantu bo mu mahanga, barakoresha n'indimi zitandukanye, baraza basa neza, baraza mu modoka bakodesheje, wayibona ukavuga ati wa muntu ni umushoramari koko. Ibyo ntibibakanga, uko aje asa ntibikwiriye kugukanga. Kuza mu modoka nziza, yambaye ikositime, avuga Icyongereza, akoresha umudamu, akoresha indimi zose, ibyo ntibigukange. Ibyo ngibyo nibyo bituma abantu bagwa muri uwo mutego, kuko nawe agomba kwigaragaza nk'umuntu ufite amafaranga, uje gushora imari koko, avuga ururimi, afite impapuro, afite abantu bamugaragiye, yitwaye kwa kuntu nawe ugeraho ugahungabana. Turasaba abantu ko ibyo ngibyo bitabakanga, ariko natwe turababwira ngo uko waza witwara kose, ngira ngo mwabonye amasura yabo bariya. Reba bariya bantu, yambaye koko, yafunze tie, yagukanga ubaye uri umuntu ukangika. Tugire amakenga. Murakoze cyane.